ibikorwa ndetse n'uburyo bacinzwe bamutwara arabigaragaza neza yuko mbyukuri nta n'ukwiyahura uretse no kwica n'abantu gunganya umutekano w'abo n'ukwiyahura aba bose uko ari 13 beretswe itangazamakuru bafatiwe mu bice bitandukanye by'igihugu ariko bose bari bahuriye ku mugambi umwe w'ibikorwa by'iterabwoba aho bari bafite gahunda yo guhirika amwe mu mazu yo mu mujyi wa Kigali nka Kigali City Tower ndetse n'ikigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo nkuko bamwe mu bavuganye n'itangazamakuru babigarukaho ndetse bakanavuga ko hari icyo bicuza ku mutima wabo nitwa Mbaraga Hassan impamvu ndi mu bako ya police nafatiwe mu cyaha tegete cyaha cy'iterabwoba tubwira umugambi kwa rupaza ni ukuvuga ngo umugambi wari umugambi w'umutwe w'abajihadiste wo muri Mozambique bari bafite wo gukora igiteri n'ahangaha bakoresheje guturitsa ibisasu mu rwego rwo kugira ngo bihorere ku bitero ingabo z'u Rwanda zabagabyeho muri Mozambique arambwira ati ngwino tuvugane turasohoka tujye hanze arambwira ati hari gahunda inahangaha dufite yo kuhakora yo kuhatega ibisasu ati amiri wo muri Mozambique yanyoherereje umuntu ufite n'ibyo bisasu uzadufasha no kuba twamenya uko babitega ati rero ubu ngubu ngiye kubonana nawe ati ubwo nimara kubona nawe nzakubwira uko byagenze ejo aragenda nsigara mu rugo bukeye ku munsi ukurikiyeho arampamagara ati duhurire i Nyamirambo ndagenda duhurira i Nyamirambo arambwira ati tuzamukane gake gake turazamukana tugeze imbere avuga ati dutega akamoto ntazi ahantu tugiye dutega akamoto mbona tugeze kurya nyuma hafi y'ahantu hari amarimbi mushobora kuba muhazi gundi mugenzi we afitanye muri mugenzi witwa Ismail gisi nari impazi twinjiye mu rugo mpita mbonamo Ismail n'undi mugabo umwe ntari nzi izina ryo ko naje kumenya ko yitwa Salimu Ismail ubwo ahita adukaribisha twicarana nabo hanze bari bicaye ku mukeka ahita atubwira ngo Amiri nabasobanurira uko bimeze ubwo Amiri n'uwo Salimu nyine bikaba twari tuhasanze Salimu ahita atubwira ati mu ncamake gahunda ukuntu imeze ati igisasu ukuntu dushaka ko kizagenda turashaka yuko tuzagifata tukagishyira mu gakarito k'amazi twarangiza tukagerekaho n'ibindi bintu twaguze nk'ibintu nka za papier jenique cyangwa utundi tuntu two kugerekaho noneho umuntu akakijyana akagishyira mu iduka akagishyira muri firigo nateganyaga guturitsa iyo nyubako ni iduka ngo ncuruza firigo riri hariya kuri City Tower njye ntabwo ndizi ariko ngo niho riri iryo duka polisi yagufashe ite yamfatiye mu rugo rw'uwo munyakenya aho ngaho icyo gisasu cyari kiri twagiyeyo uwo mushiki wawe waguhamagaye yitwa nde yitwa Yusuf Gatore ibi bintu ukekwa urabyemera ese niba ubyemera niki wicuza urabibeye ndabyemera rwose kuko nta kintu bambeshyeramo ariko nkicuza ko nabigiyemo mpubutse ntabitekereje kuko yambwiye nk'uyu munsi mwari mwemerewe iki nta kintu bari batwemereye kereka niba baracyemereye ndabagenzi banjye nge ntabizi kuko ngiye urumva nari nkinjira mu kintu nta nabo mbashije kuba nziranye nabo babikuriye usibye abo ngabo twari turi kumwe hano kuko ni umunyakenya sinari sobanu kuri umwafashwa cyane cyane we ukuntu wafashwa ubwo tumaze nitwa Niyonshuti Ismail kwicuza ndicuza kubyo nari ngiye gukora kuko sibyo ntago idini ya isilamu idushishikariza kwica abandi icyo nigayeho nuko ntago nabashije gukoresha umutima w'inama wanjye iyo nkoresha kare ntago nari kujya muri ibi ngibi naho igihembo cyo ntacyo mwari mufite gahunda yo guturitsa ikihe gisasu cyo mu buhe bwoko kugiturikiriza he ubwoko nanjye simbuzi nk'uko mwabibonye hariya nibiriya nyine twabibonye kubera ko twe ntidusanzwe tubizi wabizanye yari umunyakenya bari bohereje aza bifite noneho aho twari twahisemo ni mu mujyi na Nyabugogo kuri City Tower yo mu mujyi na hariya kuri SP kuri ariya marembo y'imodoka ziva mu majyepfo
ugira inama ki abandi bagenza b'urubyiruko bashaka kuvuga bati natwe wenda hakazamo na kantu k'idini nubwo inama ya mbere nabagira mbere yo kugira icyo bakora abanze bagisha inama umutima kuko umutima wawe nta kintu ujya gukoretse kubanza kukuburira icya kabiri nibige idini yabo neza naga idini yacu dutegeka kwica cyase kugira nabi icya gatatu nibabona umuntu ari we wese ubashishikariza ibi bintu cyangwa se ubibaganirizaho bajye bamuvuga hakiri kare bataragera mu mazi abira ubusanzwe ukora iki Ismail ngende umucuruzi impamvu yo gutukiza kisasu ni impamvu nyine bo bari batubwiye yuko ari ukugira ngo u Rwanda rumenye ko nabo bahari kuko u Rwanda rwagiye ngo gutera abavandimwe babo muri Mozambique sinakwibuka neza itariki ariko urumva hari kuwa kabiri kandi hari haciyemo nk'icyumweru uhereye kuwa kabiri ku itariki 31 nimwe dufatwa n'icyumweru kimwe uko mbyibuka neza usibye mwe mwatawe muri yombi murakeka uyu munyakenya nta bandi bantu yaba arimo gukorana nabo sinabimenya ko nubwo mbere nari mubonye sindongera no kumubona sinze badufatanye nawe turi kumwe mu nzaho twari turi ari kutwereka bino bintu umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yagize ubutumwa atanga ndetse naburira n'abandi baba bafite umugambi nk'uyu aho yabigereranyije nuko ntawo bitandukaniye no kwiyahura uretse no kwica n'abantu gungunganya umutekano w'ubwabo no kwiyahura 13 bafashwe bategura umugambi wo gukora ibikorwa by'iterabwoba mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali abantu rero bakaba barafashwe matariki atandukanye yuko kwezi kandi iperereza rikaba ryaragaragaje yuko bakorana n'umutwe witwa ADF Allied Democratic Forces ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru uwo mutwe nawo bivugwa yuko ufitanye amasano n'undi mutwe wita ISS ikindi nuko nkuko mwabibonye bafatanywe ibikoresho benda gukoresha nkuko mwabibonye hari harimo imisemari harimo ibindi bintu biturika harimo abatelefone benda gukoresha bikaba bigaragara rero yuko mu byukuri ari igikorwa bari bateguye ariko kikaburizwamo na polisi ikindi twavuga nuko nanone ku bufatanye n'izi nzego zindi z'umutekano twakoranye nuko aba bantu bagiye bafatwa ubu bakaba bagomba kugira ngo nyine bakurikiranwe ikintu uko dushimira abaturarwanda batandukanye batanze amakuru cyangwa se bashoboye gutanga amakuru yahuzwaga nayo twari dufite kubera ko n'ubundi mu nshingano dufite no gukurikirana ibikorwa byose byahunganira umutekano ni iki ngiki cy'aba bantu bafashwe n'abandi bashobora kuzabitinyuka gushaka kubikora ariko twavuga yuko polisi izakomeza gushaka amakuru kurwanya no kuburiza mu bikorwa nk'ibyo byose byahunganya umutekano w'abanyarwanda ntabwo rero twagira ngo tuvuge yuko tuzareba gusa kubyabaye cyangwa ibyahise ikibazo ni iki ngiki abaturage barasabwa iki mu gihe n'abavuga ko bari biyemereye iki gikorwa bavuga ko nta gihembo bari baremerewe cyo cy'umugambi mubisha bari bagiye gukora abaturage barasabwa gutanga amakuru papi barasaba gutanga amakuru no kumva ibyo ari byo byose bijyanye n'icengeza amatwara rijyanye no kubahindura imyumvire nuko abakora iterabwoba tubabwire yuko nta shingiro bifite gukora iterabwoba ntabwo ryahabwa intebe tuvuge ko nta mpamvu iyo ari yose ya ishobora kuba yatuma ukora ibikorwa by'iterabwoba byo kwica abantu kabone niyo wavuga yuko ari imyemerere kabone niyo wavuga yuko hari intambara muri Mozambique kabone niyo wavuga yuko u Rwanda rwohereje abasirikare na polisi nta mpamvu yabyo nta shingiro bifite kuko iterabwoba n'iterabwoba haba hano mu Rwanda mu karere no ku isi hose nta mpamvu difite yumvikana kubera ko abaturage bendaga kwica cyangwa se ibikorwa benda gukora usanga mu by'ukuri byari byo kugira ngo nyine bunganye umutekano w'igihugu umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry avuga ko aba bose uko ari 13 bakurikiranyweho ibyaha birindwi abafatiwe mu cyuho bafatanywe ibikoresho mubona aho bigishwaga uko bikoreshwa ubu rero bakaba bari gukorerwa dosiye bakaba bakurikiranyweho ibyaha birindwi icyaha cya mbere gucura umugambi wo gukora icyaha
kuba mu mutwe w'iterabwoba, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, kugambana no gushishikariza abandi gukora ibikorwa by'iterabwoba, gukoresha binyuranyije n'amategeko. Ikintu giturika cyangwa ikindi kintu gihumanya ahantu hakoreshwa n'abantu, gusenya inyubako cyangwa uburyo bwo gutwara abantu hagamijwe iterabwoba, gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo. Ibi byaha uko ari birindwi, igitoya muri byo gihanishwa imyaka irindwi, ikinini muri byo kigahanishwa imyaka 25. Ubwo rero baramutse babihamijwe n'urukiko bishingiye ku byaha bahamijwe, ubwo urukiko nirwo ruzagena ibyaha ibihano bazahabwa. Iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko bari bafite gahunda cyangwa umugambi wo guturitsa zimwe mu nyubako hano muri Kigali, ndetse no gutega ibisasu ahantu hano mu mujyi wa Kigali hakunze guhurira abantu. Hanyuma rero kubw'amahirwe, kubw'ubufatanye, kubw'amakuru duhabwa n'abaturage, dufatanye n'abaturage, no kubw'ubushobozi bw'inzego zishinzwe umutekano ndetse n'inzego zishinzwe iperereza, bafatirwa mu cyuho. Bafatiwe mu kahe karere? Bafatiwe mu turere dutandukanye. Hari akarere mu mujyi wa Kigali muri Kicukiro, hari Nyabihu na Rusizi. Bafatiwe mu cyuho? Bafatiwe Kicukiro, aho bari mu nzu bari kwigishwa uburyo bikoreshwa. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi.